reka tujye kubya shinjwa ibi ntago mbiri gusomeka neza ashinjwa guhoza kunyeke uwo bashyingiranywe guhohotera uwacitse ku icumu rya genocide gukoresha umutungo w'urugo ku buryo bw'uburiganya gukoresha gukoresha mudasobwa gutangaza amakuru y'urukoza soni hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga biteganyijwe kandi bihanishwa ingingo za nanjye nuko yakimpaye nkuko yari kugiha n'abandi nuko nkuko nabonye iriya nkuru gusa aho bigeze ejo bundi mushiki wa Azariya yaramamagaye ambwira ko Libu yafunze Azariya yamukuye mu rugo ngo mu masaha 10 gutyo ngira ngo nabonye n'itangazo mu kandi kanya ryasohotse rya Libu bisohotse nyine birivuga amasaha bamufatiye n'ibyaregwa ibintu nk'ibyo ariko nyine Azariya magingo yangari mu maboko ataraye kubera nyine ibyo bamushinja cyangwa se ibyo yaba yarakoze akurikiranyweho ntabwo turamenya nimba aribyo cyangwa atari byo yego njyewe ku cyanjye giti hari umuntu wakibaza njye nishimiye ko afatwa ntabwo nabyishimiye mu rwego rw'uko wenda aragumamo ariko ibintu byaba wumvaga harimo amacenga yaba umugabo afite amacenga yaba umugore afite amacenga ibintu nk'ibyo njye nishimiye ko bamujyana kugira ngo bakurikirane biriya bintu uko bimeze bamenye gahunda ya biriya bintu uko imeze ngiye kugira ngo babimenye kuko nimba Azariya yavuga ngo yarafunzwe umugore wa Azariya yavuga ngo umugabo yarafunzwe umugabo akavuga ngo sinafunzwe ibyo ubwabyo ni ikibazo kuko uribuka mu kiganiro nakoze nahamagaye umugore akavuga ati se uribuka ko umugabo ese wamenye ko umugabo adafunzwe arambwira ngo hashize ukwezi mbimenye bivuze ngo mbere y'uko kwezi yarazi ko umugabo afunzwe urukumva ukibaza rero yarafungiye he yafunzwe nande kuko ahantu hose twebwe haba nago kuri Libu cyangwa kuri station cyangwa kuri kuri muri gereza ntago ari nkano ibiye byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira aho aburi hose udukurikiye turagusuje by'umwihariko wese mu gufungura kino kiganiro Imana iguhe umugisha kuri uyu munsi twasuye umunyamakuru wo kuri Baraka TV akaba n'umwe wakurikiranye inkuru ya Ikirezi Esther ndetse n'umugabo we Azarias muri na minsi turi kwibaza ese Azarias abayeho gutese Ikirezi Esther bimeze bite ese bariyunze barabana ni ibibazo buri wese yahita yibaza ariko niyo mpamvu mpisemo kumuzana ahangaha ku Rugendo TV ndetse no kuri Baraka TV kugira ngo tuganire tumenye byinshi uko bimeze tugwaye ikaze kaza umwaka mushya kuri twese se ko mbona umwaka urangira turi kumwe wajya gutangira simbone oya mba ndi bise ndi guhigira ahandi aha ntago wahigira honyine oya ahubwo umuco warahindutse ya abantu baricaraga bagasangira iminsi mikuru bari guserebura ko bari amahoro tebura ubushuti ariko ubu ngubu wese asigaye yihenge kukwe oya ariko akenshi babaga bari kumwe n'imiryango yabo akenshi babaga bari kumwe n'imiryango yabo wese se ari kumwe n'umuryango wawe na madamu mva mbese madamu se ko tutarasezerana ngo turabana ubu twaravuganye kenshi cyane twaravuganye iminota myinshi twashoje ya mbere twatiri muri aveye yego twatiri muri aveye muri aveye ni he ntibavuga aveye ntibavuga cyane amateraniyo bucya murimo bavuga aveye bavuga mu biki umudivandiste se mbaza amadini ni uko mbita nzi ko ari abadivandiste bakunda gukoresha iryo jambo simbizi nanjye nuko numvise babivuga nuko nabyumvise ariko niho twari turi nyine twashoje umwaka turi mu rusengero twari gusenga muhita mufata ingamba ingamba nshyashya nk'izivugo ko ntazo nakubwira kubana karamata ni ibisanzwe ibyo ngibyo nibyo basezerana abantu ba n'ababeshanya niko babwirana ariko ubitega igihe nyine ukareba ko nyagasani yazabigenza neza ibintu byose ngiye mbiha nyagasani ne mbishya amaboko ibintu byose biri mu gihe igihe ni gisobanura ibintu byinshi umuntu nakwiyoberanya uzamutega igihe kizamukwereka kandi n'ibintu byacu byose urabizi niba uzaba umukire niba uzaba umukene byose biri mu gihe ni mu gihe gusa nanone hari ikintu ntemera kamara abantu bavuga igihe igihe umuntu ashaka kwanga gukora ngo igihe kizagera
Igihe cyawe ni iki ngiki urimo mbabarira. Oya. None nashobora kubukenya ariko ejo ukabukiza. Ejo utahagejeje. Ejo hawe rero buriya haba hariho niho wapfa none ariko urumva nicyo gihe cyawe cyaba kigeze. Yano kubera turi abakristo nuko mba mvuze nk'umuntu. Ugiye kure ya Gikristo kandi nabyo biba ari ngombwa kuko abakristo buriya ari ukuntu tumeze nk'abasazi abakore tumeze nk'abasazi gute uzi ko ushobora kugenda n'urugero nkawe ushobora guhutera wenda we n'ukuri umukire ndabihize ariko ugukora ashobora gutegura ubukwe afite 50,000 soko se mvuze menshi arabatanga ahubwo arabatanga ubuhamya uko bakoze ukwe afite 1,000 ari umuntu nabonye kuri YouTube ari kuvuga ngo nkanguza kuri YouTube uvuga ngo nakoze ngo ubukwe mfite igiceri cy'100 ugashima Imana ngo urangiza mpita ngushyira gereza ngo kuko uri kugongora abandi ahita amukubita ipingu ariko kubera nyine Gikristo igomba kubamo ariko abantu batuzaniye ijambo ry'Imana muri Afurika badushyizemo baje bafite icyo bashaka ariko batugira injiji buriya batuzaniye ibintu bo badakora kutubwira ngo Imana izakora botse ko bataretse ngo Imana ikore bagahitamo kuza kwiba hano muri Afurika bimisha n'iryo jambo ryayo kumva nyine batuzaniye ibintu bitubeshya batugira injiji ku buryo ubwo bujiji nibyo tukiyoboka imiyobokere yacu irimo ubujiji kumenya Imana byo nta kibazo ahubwo ibyo twamenya biherekeje kuvuga ngo umuntu akaba yafata amasengesho y'icyumweru ari gusengera ubukire aho kujya gukora ukajya gusengera ubukire gusenga ndabyemera birafasha ariko nanone hari ubwo aho kugira ngo bibe ngo ngiye mu ishyamba gusenga nzakire ushobora kugenda ukicara nk'ahantu ugasenga wamara gusenga ukabwira Imana ati ha imugisha imirimo y'amaboko yanjye sibyo bikambwira uno mwana umva yobora uno muntu aze hano mukoresha ikiganiro sibyo ngo bashinjye ari bato Ndi musanze bashinjye ari bato kamakundi inkuru rwose umva yobora uwo muntu nawe kamana umwihore oya ndabazi niba ari bari okay sawa nawe ugasanga nyine ugasanga ibintu umuntu akora ukabona nyine hari ibintu bidasobanutse nyine mu byo badutoje byose n'Imana nibyo ndabyemera ariko na Bibiliya nimuzajya muyisoma neza Imana iha umugisha ibyo uri gukora ntabwo iha umugisha ibyo wagiye gusengera imirimo y'amaboko yacu n'Imana iha umugisha ntabwo iha umugisha ibyo wagiye gusengera uzabona iha umugisha ibyo uri gukora wenda ushobora kuba uri kubikora ikabona ntaho bizakugeza ikakwimurira mu bindi ariko watangiye bimwe nuko njye ushobora kuba mbyemera wote tabyemera kimwe yihangane ntantere ubuye yes birumvikana Albert nk'umwe mu banyamakuru bakurikiranye ikibazo cya Ikirezi Esther ndetse na Zarias bigeze mu by'ukuri se navuga ngo naragikurikiranye naracyumvise nk'uko abandi bacyumva ntabwo nigeze ngikurikirana kuko aho ngo naba niyise urwego runaka kandi nta rwego nkorera umunyamakuru wa Baraka TV naracyumvise nk'uko abandi bacyumva nk'uko nawe yaje azari yakaguha ikiganiro nanjye nuko yakimpaye nk'uko yari kugiha n'abandi nuko nk'uko nabonye iriya nkuru gusa aho bigeze ejo bundi mushiki wa Azariya yarampamagaye ambwira ko RIB yafunze Azariya yamukuye mu rugo ngo mu masaha 10 gutyo ngira ngo nabonye n'itangazo mu kandi kanya ryasohotse rya RIB risohotse nyine rivuga amasaha bamufatiye n'ibyo aregwa ibintu nk'ibyo ariko nyine Azariya magingo aya ngaya ari mu maboko ataraye kubera nyine ibyo bamushinja cyangwa se ibyo yaba yarakoze akurikiranyweho ntabwo turamenya nimba aribyo cyangwa atari byo njyewe ku cyanjye giti hari umuntu wakibaza njyewe nishimiye ko afatwa ntabwo nabyishimiye mu rwego rw'uko wenda aragumamo ariko ibintu byabo wumvaga harimo amacenga yaba umugabo afite amacenga yaba umugore afite amacenga ibintu nk'ibyo njye nishimiye ko bamujyana kugira ngo bakurikirane biriya bintu uko bimeze bamenye gahunda ya biriya bintu uko imeze ngiye kugira ngo babimenye kuko nimba Zari yavuga ngo yarafunzwe umugore wa Zari yavuga ngo umugabo yarafunzwe umugabo akavuga ngo sinafunzwe ibyo ubwabyo ni ikibazo kuko uribuka mu kiganiro nakoze nahamagaye umugore akavuga ati ese uribuka ko umugabo ese wamenye ko umugabo adafunzwe arambwira ngo hashize ukwezi mbimenye bivuze ngo mbere y'uko kwezi yari azi ko umugabo afunzwe urikumva ukibaza rero yarafungiye he yafunzwe nande kuko ahantu hose twebwe
aba nago kuri libo cyangwa kuri station cyangwa kuri muri gereza ntago ari nkano mu rugo wansuye yego hano mu rugo waje wabonye ko winjiye urananyakira nago namaze yo kunywa eh namaze ntago ura babakiriye nago ayo mfite nago abisekera nago mbise umuntu uvanga nyenemera ko nkenye ndacyakene ariko ndi mu nzira yo kwikura mu bukene ese cameraman akubwira ko icyo niye gute yumwirukana cameraman oya nonese abafite impamvu ba hari abandi ba cameraman azibaye mwe 200 bamuhasengane n'urugero ubwo si nkenye kandi ake muzazamukana eh tuzazamukana arogeza aho ngaho uvuga ngo aho umwe yavuga ngo yarafunzwe umwe yavugaga ko afunzwe undi nawe ati kuva mu mateka njye sindafungwa undi nawe akavuga ngo narashimuswe rekumva undi nakavuga uti mugabo yashatse kunyicisha kundogesha ibintu byabo birimo akavuyo nyine libe igomba kubikurikirana usarura urupapuro libe ntago tubigisha uko ikora akazi nibyaye zabikurikirana nari mbonye urupapuro mu kandi kanya warudusomera urusomera abadukurikiye kugira ngo babashe kuba bamenya n'ibyaha akurikiranwaho byose kugira narubonye mu kandi kanya kabisa ariko ntago rugaragara neza barihangana ushobora kumubona ndi gusoma nabi bakagira ngo nta kinyarwanda nzi we ntago nyizi ariko gusoma ntibyananira wenda kwandika nshobora kwandika ibitajyanye cyangwa ibitumvikana neza biteye n'ubusizi bukeya niko gusomaho ndumva nta kibazo yego umwaka wa 2023 itariki ya gatandatu ukwezi kwa mutarama twebwe ngabo nziza fidèle umugenzacyaha ufite ububasha bwo kugenza ibyaha Nyamirambo se akaronga kaberamye bi dushingiye ku ngingo ya 9-10 z'itegeko nimero 12 akaronga kaberamye 2017 byo kuwa karindwi akaronga kabenye kazukwa kane 2017 rishingire rishyiraho urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha dushingiye kandi ku ngingo ya 36 y'itegeko numero 0/27 akaronko kaberamye 2019 byo kuwa 19 z'ukwa 9 2019 itegeko harimo ibitagaragara bitewe n'uko bafotoye rero n'urupapuro imiburanishirize y'imanza zishinja byaha maze kubona ko icyaha akurikiranyweho gihanishwa nibura igifungo cy'imyaka 2 no kuzamuka hari impamvu zigaragara za izituma hakekwa ko uwakoze icyaha yatoroka ubutabera sibyo mwirondoro we utazwi neza cyangwa ushidikanywaho maze kubona ko hariho impamvu zikomeye zo kumukekaho icyaha tukiri kuri Nyamirambo S akaramo kabaranye bye ukekwaho akarere ka Nyarugenge umva ntago bigaragara neza abafoto ntago bisomeka ntago bisomeka cyane azariya kuwa reka tujye kubyo ashinjwa ibi ntago biri gusomeka neza ashinjwa guhoza ku nkeke uwo bashyingiranywe guhohotera uwacitse ku icumu rya jenoside gukoresha umutungo w'urugo ku buryo bw'uburiganya gukoresha mudasobwa gutangaza amakuru y'urukozasoni hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga biteganyijwe kandi bihanishwa ingingo za 147-128-50 z'itegeko nimero 68/2018 ryo ku wa 30/8/2018 mu gitabo giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange 35-38 z'itegeko nimero
numva twanyaza nka kuko ibyo twashakaga no kumenya ibyaregwa n'ibyo akurikiranyweho numva bihagije araregwa akurikiranye araregwa guhoza umugabo umugore we kunkeke no guhoza wa rokotse genocide yakorewe abatutsi muri mategeko mu 1994 kunkeke nanone cyangwa se ubwo hari uko yabikoze te ni kirego bakiriye yego no gukoresha umutungo w'urugo nabi ya ngo gusesegura umutungo w'urugo no guharabika umuntu hakoreshejwe imbuga nkoranyambaga ubwo ndakeka ko ari gucya yaje tukamwakira yego ndumva ari byo ngibyo no kuvuga ngo waganiriye na mushikiwe akubwira gute mushikiwe yampaye no lettre nta kindi yambwiye nta kindi ndamuganiriza usanze nshoje ikiganiro ntabaganira nawe yabwa yimpaye no kuvuga ngo nk'ubu urabona haraho wavuze ngo kuba ari ibyo yamutaye muri yombi byagushimishije nawe undi yahita atekereza ko ushyigikiye ko azari asafungwa oya ntabwo ashyigikiye ko afungwa impamvu yo kumuta muri yombi ibintu byaraje tubona bibaye nk'aho bicecetse ku buryo bamwe banavugaga bati nyamara ari umugore watakaga ikibazo cyakabaye cyakurikiranywe noneho rero njye impamvu nabyishimiye nari nishimiye ko aba bantu batekerezaga ko ari umugore uri gutaka bakabaye barabyumvise nanishimiye ko n'umugabo nawe gutaka kwe kumvishwe yego noneho nkavuga nti bashobora kwishyira muri kasho kugira ngo bagenze biriya byose yavuze kuko umuntu uvuga ngo yarashimuswe mu iki gihugu cyacu cy'u Rwanda byabayeho byakozwe nandi bikorwa ryari bikorwa mu buhe buryo kuko babifitiye uburyo babigenze sibyo bavuge batese kuko umuntu uvuga ko yarafunzwe hari kigaragara cyemeza ko koko byigeze bivugwa ko afunzwe murikumva ese ayo mezi yose yamaze atari mu rugo hegeze hagaragazwa kadahari bigaragazwa nande bikorwa mu buhe buryo ese umugore we ko atanze ikirego nyuma y'uko umugabo abwiye abantu ko ibira byose bari bibamenye ati yegeze agitanga mbere umugabo atari yavuga ko bino byamukorewe ubundi nibamara bamara kubimenya nyine bagakurikirana nyine icyo kibazo cyabo bahereye mu mizi ese ubundi koko buriya ntiwasanga azari yabiravuga ngo yarashimuswe atari byo kandi nanjye nibyo ndi kuvuga nyine ni kuvuga nti bareba bakavuga bati mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umutekano hari kuko birashoboka nabyo kubera yuko nose neza yatwumva abantu bapfuye bishwe n'abasubyumva bibaho cyane tubwo tumenye tuti azariya yarashimuswe abantu bamushimuse ku buryo bava i Kigali bakagera Kayonza ntawe urabafata bafite izihe mbaraga batumwe nande bakoreshwa nande bagamije iki nicyo ngicyo bari nyine bareba bakavuga bati uno muntu tugenze ibi ngibi nibyo umugore araza kutubwira nyuma nabyo tuzabigenza ariko tukabanje kumenya imva n'imvano yo kugira ngo umugabo ave mu rugo no kuba tutarakiriye ikirego mbere y'uko umugabo atangaza bino bintu ndabanze bamenye mbere y'uko umugabo atangaza bino bintu ibyo yavuze byabaye mbere nabyo babigenzure barebe nanone ukavuga uti ntago wabarenganya kuko wenda bashobora kuba bumvise wagiye kurega azari yashobora kuba atari yajya mu rwego na rumwe kuvuga ibyamubayeho bagakurikiza wenda wagiye kurega nimba Esther wareze simbizi nimba rundi watanze ikirego simbizi ariko uko byagenda kose kuko bavuze ngo guhoza umugore ku nyakibwo n'umugore watanze ikirego uko byagenda kose nuko mbitekereza kandi maybe ari nako biri ndumva rero icyakorwa no kureba bakavuga bati azariya kavuga ko yashimuswe nande bikorwa mu buhe buryo bikorwa n'abahe bantu bagakurikiranwa nonese ubundi iyo ukurikiranye hari abantu nabonye niba ari wowe bahamagaye ku bitaro azari yararwariyeho nibyo njye ku bitaro ntabwo ndabahamagara nari ntabahamagaye ahubwo nashakaga kujyayo napana kubahamagara nashakaga kujyayo mbaze nimba koko azari yarageze aharwariye ariko naje kubitekereza nsanga ntabwo biri mu burenganzira ntabwo biri mu byo nshinzwe kuko ngiye icyo nari nshinzwe ari ugukora iyo nkuru and then abazakurikirana bakamenya ayo makuru nimba yarabaye nanjye si uko ntabikora ariko nasanze bitari mu bindi aba cyane impamvu ntigeze njyayo nkawe wari waramenyanye na Azaria ndetse na Kirezi Esther bataratangira kuza muri social media bigaragara nyine ko babanye neza kuri ubu ngubu bakaba ubona bageze aho
bagiye mu nkiko bagiye gutangira kuburana nyine batabanye neza nkabira bintu ubifata gute ngo ntaga ari gitangaza ntaga babambe se nabanyuma ntago bya mbere gitangaza ahubwo nge uko batana ko kujya mu nkiko no gutandukana se kibazo ahubwo nge ndareba uko batandukanye niko gutari kwiza naho kujya mu nkiko mu gihe ingo zicyubakwa mu Rwanda tuzabona abajya mu nkiko mu gihe ingo zicyubakwa mu Rwanda tuzabona nibidakemuka tuzabona abagabo bazica abagore babo n'abagore bazica abagabo babo ariko bihera nyine muri ya makimbirane kuko nimba ugize amakimbirane n'umugabo cyangwa n'umugore ntagire umuntu ubibwira ukumva nyine harimo abantu bagifite ya mico ya kera onyine ukumva ngo kera ngo harukuntu umugore yakubitwaga bigahera aho nga kuvaho niko zubaka ngo niko zubaka niko zubaka gutese umuntu ari kukurya imigeri yake kurya jido ugasanga nk'umuntu ari kugubamya ku buryo umuntu buryo umugabo yamukubise atwite indikavamo akavirirana uwo mwana akavamo eje akamutera indinda nabwo bikagenda bityo ugasanga mu bana bane yatwise umugabo yiciyemo babiri bakaba bakibana ubana n'umuntu uri kuwumwicanye gute ubundi ngo namwite umwicanye uri kuguhekura nawe yihekura ntago njewe ntago ndi kuvuga ngo wenda niba habaye ikibazo utake cyangwa ubyitwaye nabi ariko hari ibintu babirenze ukwemera nta bintu birenze ukwemera gukwemera donc hari ibintu nyine babirenze ukwemera ku buryo kubyicarana uretse no gukosa ubwawe ugukosereza n'abanyagihugu kuko ejo n'ejo bundi nitwumva ngo umugabo yakwishe cyangwa umugore yakwishe buriya hari ibyasha byinshi bijya ku gihugu byonyine ubwabyo buriya hari umuntu wahize umbwira ngo yagiye muri Faransa muri 1995 avuze ko ari umunyarwanda ngo abantu barirukanse urikumva kubera nyine genocide yakorewe abatutsi yari ikirangira urikumva ubwabyo guhora hasohoka amatangazo cyangwa havugwa ko umugabo yishe umugore mu gihugu cy'u Rwanda mu kwezi hakaba bikora nka batanu gutyo gutyo n'ibyo ubwabyo nyine ni ibigaragaza ko abo bantu bafite ikibazo bafite ikibazo ngo ni cyiza ari uko bajya batandukana se koko hari umuntu utayibona atyo koko ikiza none aho kugira ngo wambure ubuzima umuntu wamureka buriya Azaria nibyo namubwiye akiza bwa mbere nge tubuje kuganira nabwiye atazaria ntago igisebo kiri ukusiga urugo wapi igisebo ntago kiri uko umugore wawe akora ibyo ngibyo akora uvuga ngo arasambana icyo ntago ari igisebo kizaba ari uko wamwishe igisebo kizamuha ari uko yakwishe naho ibyo ngibyo bikubikora umva tukiri kubaka ingo mu Rwanda uzahora ubona abagabo baca inyuma abagore babo ubone n'abagore baca inyuma abagore abagabo babo ubwo rero umugore wawe ntazabikore ngo mve n'igitangaza ubwo nugira umugisha ntabikore ubwo mbona kutakuca inyuma ubwo aricyo gitangaza ntabwo wigeze ugira inama Azaria kureka biriya byo kuza muri media ngo abivemo donc niba warakurikiye story ugakurikira n'umusore wampamagaye ambwira ko yabonanye na Azaria deje ubu ni umugabo abyaye kabiri nakubwiye ko mu kwa kabiri ari Azaria yifuje kuvuga biriya bintu Azaria naramuhamagaye ndamubwira ni social media ntago yubaka irasenya ambwiye ibintu ashaka kuvuga ndamubwira ati tekereza ko nyuma y'ibi bintu ufite urubyaro tekereza ko umugore mwashakanye hari abana mwabyaranye sibyo tekereza ko ufite umuryango ndamubwira ati kuko birashoboka ko yava mu buzima bwawe ariko se kukiri mutoya undi mugore uzazi iwawe abona warakoze biriya uzamukura he uzihangana ukungana uko ngukurende uvamo uva mu isi nta wundi mugore ndavuga ati nimba rero ubiteganya kuko ntago nta muntu njya mbona ubuzima bwawe ntukabushingire ku muntu ku buryo wumva ko wenda mutandukanye ari igikuba gicitse icyo ngicyo rero nicyo gisenye ngo mu gihe wabona urukundaniranwa n'umuntu mureke tube nk'abazungu sibyo mu gihe wabonye urukundaniranwa n'umuntu nta mpamvu yo kugumeza umwizirikaho donc nyine nimba hari ikintu kitari kugenda neza hagati uramwegera ukamuganiriza twakabitwaye dutya ugashaka nawe bajyanama b'urugo bakabagira inama mu gihe byanze nta mpamvu mbona yuko byakabaye intandaro y'uko umwe yica undi none se njye ndi kubikubwira nk'umusore ntabwo ndi umuntu ubaka menye ngo ibibera mu
ngo iyo uganire n'umuntu akwangisha urugo burundu ariko nakuganga biri mu ngo nago wabishora kandi nago waburi cyupfa n'umuntu ndabyemera nyine ntazibana zizakomera amahembe nka umunyarwanda abivuze ariko nyine yamahembe yatangiye kwinjira cyane mu yandi kuyakomana bikarenga bikajya bwo mu yasesekanamo byabaye ikibazo kabisa ugomba gukinzira gutya n'unda gakinzira none ikireze Esther n'umugabo begeze bicara baragana basi ibibazo bafite birananirana mbo aho ngaho sina nabankubeshye kubera ko nabo nkaganira n'umugore ntabwo nigeze mbicaza ngo baganire gutyo naganiraga n'umwe ku giti cye ntabwo nzi niba barageze baganira ku giti cyabo ariko uko byagenda kose buriya byabayeho byabayeho uko byagenda kose kuvuga ngo umuntu w'umugabo akaza kuri media akavuga ngo yafataga umugore we ari gusambana kuri telefone agatinyuka akabivuga kuri we iyo mwaganiraga wenda nyuma ya kamera cyangwa wenda nyuma yuko bira byose yabivuze ntabwo yigeze yicuza nje nahoraga mbimubaza nahoraga mbimubaza rase uwe ntabwo namumajije wumva ati bino sinamubwiye wumva ko bino binazabyicuza none de kuvuga ntabwo we yigeze yumva ko azabyicuza donc ni nka kwa kundi uba nyine wumva hari igihe ibintu bigukomeretse nubwo ahita ushaka solusiyo y'ikintu uri bukore yumvaga solusiyo yo kugira ngo atuze yumva abohotse we yego yambwiraga ati ndashaka ibinyamakuru nka 200 ugatoya bira birahagije we yambwiraga ko ashaka kujya ahantu henshi ariko umbwira ati Esther ndamuzi tagira imbaraga nyinshi azibino biganira azabibakuzaho nshaka kujya ku binyamakuru byinshi ku byazabura uko abigenza ndabwira ati ntabwo azabidukuzaho twebwe n'uburenganzira bwacu gukora inkuru n'uburenganzira bwacu kuzisiba sibyo rero icyo cyatuma tuzikuraho nuko tukaba twamenye ko batangaje ibihuha kandi nabwo namubwira nti nubwo bya wabatangaje ya indivuguruza ibyo yatangaje ndavuga ati nubwo wabakoze ibihuha ntabwo nayikuraho nyine bari kumwe ngo nakoze amakosa ubwo nawe bavuga ko wakoze amakosa nawe baramukoresha bavuga ko ayo makosa wakoze ngo gukoresha zariye ikiganiro kwa biriya nonge narababwiye nti ikosa nakoze nemera nuko namukoresheje ikiganiro wenda nari kuba uwa kabiri nuko namukoresheje ikiganiro mbazi nibyo kosa nakoze nuko namukoresheje ikiganiro mbazi ariko abavugaga ko nyine nakoze amakosa nuko bashingiraga ko twari inshuti ndabwira ati ibyo kosa nibyo byonyine nakoze kandi nabwo ntabwo ari ikosa naho nyine bavugaga ko nakoze amakosa yo kuba nakoze iriya nkuru bra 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 ni wowe umenyereye YouTube ndakeka iriya nkuru atariyo ya danje ari wumvishe hari n'izindi zagiye zikorwa ziruta ziriye hari n'izindi zakozwe ziruta ziriye rero mbona harabayemo ko wenda nawe ikoze tuziranye sibyo nicyo cyaba cyarabaye ikibazo ubyo byicuza nje gukora nakoze inkuru oya abaya ntabyicuza naze nabyicuza ngo bigende uramutse ubonye undi mugenzi wawe indi nshuti yawe yagize ikibazo nka kiriya cya Zaria nihe nama mugira namugira inama yo kutabivuga yakemeza kubivuga akabivugira bwa mbere kuri Baraka ukamubwira nkamubwira ntutabivuga ariko niyemeza kubivuga n'ubundi uzaza ubivugire kuri Baraka bwa mbere gutyo ubivugira kuri Baraka bwa mbere nse kandi ari njye yaraje kugisha inama bwa mbere ubwo yaraje iwawe bwa mbere nabwira abivugire iwawe niko hari nk'abantu muri ino minsi bafitanye ibibazo mu ngo bitandukanye ni iyihe nama babagira mbo biragoye kugira umuntu inama rero ntarubaka ngende umusore ariko buriya muri rusange ntabwo nkeka ko wagirana ikibazo n'umuntu ari uko mwubakanye gusa natwe uri umusore ugirana ibibazo n'abasore bagenzi bawe cyangwa na fiyanse yawe mujya mugirana ibibazo utangiye ibyo ngibyo kandi fiyanse wanjye tujya tujyana ibibazo tubizi sibyo uri umusore ujyana ibibazo n'abasore bagenzi bawe uri umukobwa ujyana ibibazo n'abandi bakobwa bagenzi bawe rero uko cyangwa se uko ubikemura n'ubundi no mu rugo ujye wicara njye nk'iyo twagiranye ikibazo nkabona bishoboka ariko nta muntu tugirana ikibazo ntavugana n'umuntu ko ikibazo twajyanye ukuntu kimeze reka mwegezeyo mu buzima bwanjye no mu rugo rero wagakwiye kubigenza gutyo niba ubona umuntu azaguteza ibibazo
cyangwa buzamuteza ibibazo wagakwiye kuva mu buzima bwe ukegera ku ruhande nkanje njye yo mbona tudashobokana mu nshuti ngo kuramo akugendera kure sibyo nuko nguko nkoze rero nagira inama ibibazo biri mu ngo umuntu ufitanye ikibazo na mugenzi we mugiye kugikemura byanze hagati yanyu siyo kubana nakubeshya burira kuvuga ngo ngishuti ngo zangira inama ngo pasteri ngo yambwiye ibi urubwo nago rugubakwa n'abantu bo ku ruhande mwebwe babiri buriya umwana we kubaka urubwo niko mbitekereza bigasohoka bikajya hanze ahubwo buriya mba mwabishenye nimba tuvuge n'urugero ndi umugabo mfite umugore uwo mugore wakaza akakugisha inama tarubeli naramubuze ati amazo kwezi ataba mu rugo urukumva biguha uburenganzira bwo kundongorera umugore kukumaze kumenya ikibazo afite urikumva biguhaye uburenganzira donc bigufu biriya bintu tubwira abantu hanze yibibwiye umuntu utari umwizerwa urugo rurasenyuka kugira ngo rwubakike hari umuntu wumva urugo rwagize amakimbirane akabishingiraho asenya urugo sibyo aho kugira ngo rwubake nicyo ngicyo nakubwira mujye mwicara aha hagati yanyu mwembi mucoce ibibazo n'ibinanirana wenda niba afite abavandimwe uzi bumva ibintu bibabwire cyangwa se bibwire n'ababyeyi be nimba bahari ubundi ibibazo bikemuke naho kuvuga ngo nabagira ihe nama cyane nama nabagira hagati aho ibyo navuze aho ngaho ndumva bihagije ibyo yavuze byose gupfishije ubusa oya ntago namufishije ubusa ntago nabyite nama kuko njye nabashaka kireze yesta kubwira abantu nanjye bikazananira kireze yesta yarakubwiye ngo wamufashije kubaka ubwami bw'Imana none ni wowe usenye ubwami bw'Imana yubatse rira jambo uriya ni cyarashatse kukubwira nika ko nyine kumbwira kuri yari nkuko nazari nuko yavanga wamfashije kuvuga gahinda kanje mfasha no gufungwa aho ngaho yaba ndenganyije kubera ko yaje abivuga abishaka urikumva ndetse nawe yaje abwiriza abishaka urikumva ibibazo byabaye mu rugo rwabo rero ntabwo nabigizemo uruhare ku buryo yavuga ngo namufashije gusenya urugo ahubwo uko yitwaye hagati ye n'umugabo we nibyo byatumye nyine iryo vugabutumwa sibyo ko njye ntabwo nkeka ko ivugabutumwa ryasenywa na biriya guhe n'igihe biriya biza umuntu agakomera akavuga ijambo ry'Imana ntabwo nkeka ko biriya byasenya kuvuga ijambo ry'Imana ntabwo mbikekane ese niba yaramusebeje kuba yajya imbere ya public nyinshi urumva avuga ijambo ry'Imana harimo babonye biriya bavuga ngo asambana kuri telefone urumva bitamutera complexe ubuse sauri ko yishe abantu akanabatoteza ntabwo yabwije abantu bakumva ntabwo ujye usoma inzandiko Pawulo yandikiye abantu 12 ntazo ujye usoma birumvikana ariko abantu bose ntabwo banganya imbaraga tugomba kuzinganya kuko twizera Arbe turagushimiye cyane urakoze Imana yawe umugisha ya nshuti bakunze urugendo TV ndetse na Baraka TV turabashimiye mwese mwakurikiye iki kiganiro tugikoze tumaze kumenya ko Azaria yatawe muri yombi afungiwe rwezamenyo ubwo ni hari Nyamirambo aho yatawe muri yombi na Ribu bakurikiranye bamukurikiranye ibyaha bitandukanye twabasomeye kugira ngo tubahereze update ino mpamvu dukoze iyi nkuru ngendi Kamana Eribia indi kamera ndi kumwe na Claude ciao ciao nundi kuvuga imbere ya kandi wivuze